Wakoze rero kuka drink wanguriye urumva kameze gute ni sawa ubusanzwe nkunda citro citro ariko ntabwo ni nziza niyo abantu bavuye ku rumugi really ya uri wabivuze ndikanga ntabwo ubizi ntabwo mbizi ni ubwa mbere mbyumvise bibaho Bibaho ukuntu nyine kuba udafite amakuru y'ibintu ukora ariko citro nyine nkikumva ukiyituma nahise nikanga so bibigeza nk'urumogi ntabwo nduzi sigareti isanzwe oya na Daniel wapi na kimwe urumva wishyize Yeah, wakoze cyane. Bura rero ngiye nari ntaratangira ko. Ubu nibwo ngiye ko. None nisi mbabara umbwiye. Wikuye hehe se? Ari nyifite umufuka. Isi ngiye mu amazi ndinga. Kirago ndinga. Nisi bya seriye bya nyabyo. Uri we yigendanye umufuka. Mbona kuko ndi kumanukanya inzoga kuko yambona. Abantu gabazi ko ndi umuntu uvuga amagambo make muri kati. Yakoze none urantunguye nari nabanje kukwanga nakurakariye ariko ndabona yo so funny yeah somehow you know oh yeah cyiki kino nkunda ni citro gusa yanamwazi ngo ujye mu nzoga urazagerageje ntabwo nigeze ngerageza aho na mbere sintekereza ko rero na nagerageza sinzi sha mitsi gikonje rero ni nk'aho umuti w'abana w'inkorora nta kintu kabagatwaye Okay. Kamari cyaka nyota. Kandi gatuma umuntu avuga imirimo iri seriye gusa. Niko kagukoresha noneho. Si ubwa mbere mbonye nka wese. Ni ubwa mbere ariko uravuze ngo gatuma umuntu avuga ibintu biri. Nyine abantu batanga inzoga bavuga ubusa afite utugambo tudakenewe. Sinzi ukuntu wowe ufata turi kuganira nawe. Ariko njyewe nyine narabarambiwe tu Okay, mbona hari mbizi wenda ubwo none se kuko icyundi duhora duhurira mu muhanda gihe ni ikibazo nibaza rega mu muhanda niho nanjye nkubonera tu ese kutajya wemera gahunda za nijoro nijoro ndyama kare ntago mba nemerewe gutaha ntinze uzaryama kare se kugeza ryari Nisi ko nkiba mu rugo nago rero Nisi ntago uzavayo utangira ubyitoza kirikane Tangira ubyitoza kirikane Ha biragoye Nta kintu kigoye kirimo Buri uza kuwufata kuri izi ngano Uri kuba wumva nta kibazo Ntago nashobora Ingano ni nziza bijyana vitamine F yunganira imisembo ishobora gutuma umuntu abyibuha si ukunda kubyibuha oya ntabwo ibintu byo kubyibuha njye mbikunda ukunda iki se nkunda kumera imyitaye yanjye niyo nkunda ariko uri umumoto oya njye bwa mbere nkubona bebi ni umumoto nta kintu na kimwe jite nkora mu bintu byerekeranye na entertainment ntago ndi umuntu ukunda kwigaragaza ntago mbikunda ok ariko nibyo byiza nanjye nkunda kuvuga ibisengeto birafasha so usigiye kwerekeza he nari ntashye nibyo yangiye kukubwira ngo nange kugusezera uragise aka kanya yariyo masaha ndabona n'ikirere kitangiye guhinduka ariko urihuse tu tugende nkwerekana nagutinda sfine nakantu gatoya tu ni hano hafi se cyane ok tugende gatoya urebe ntabwo ariko ndi umukire cyane
ndabyumva nta kibazo. Ni musanzwe. Okay, nta kibazo. Nyire hano. Kanze naje ngukingurira. Wasanga izandegera cyaga amabandi cyangwa babandi bangaze kugira umu. Urin. Ugende si hano ni muri gare. Bite bya? Eh. Nje gusaba kase. Gusaba akazi akazi bwoko cyo gukora mu rugo mbisuru guruko nako habaga makazi narasabaga nyine nageraga wenda nyine nkora amasuku vumvura numba ageraga nyine nkora amasuku no guteka no gukoropa byose si umuntu usaguce yakora isuku yego ya sagerageza rwose uze guteka se Eh nago mbizi neza ariko wagenda unyigisha. Ntabwo uzi guteka? Eh wagenda unyigisha. Ubwo suje gukora iki? Nubwo karamukagahari. Ha soni kororo rutsatsi. Sagenda unyigisha boss wange. Nese urakubura umukobwa? Byose reje nakazi. Tangwa nawe icuzi nokununwa. Aya boss wange. Kwari bo ntangiye kugwiza umubare hano ariko sha. Mana yanjye. Fagita ntakazi kari hano. Bwo bari makazi nzaga kamba kintu z'ikitazi no guteka wavuga ngushoboye ngo no kurya nta nibyuza ndakubwiye inti taha nta kazi kari hano usomba bari ko nzaga gukora neza no guteka nzaje namimenya gakiza bwo sujye gutera ndi mbabaze bose hangane rwose byinyabe family mazibaga nyanago gazaiga baicho ora che penambuzo buggio e una nache tu vai sangahera kandi wa mwana we uba mbona ngo nchaka hakamunane waramutse se muzima naramutse nesibira kureba urumva utari kubabara iki ngo urumva utari kubabara iki nabaye iki kubera kwica ikijyanye se ukambira uzongera gukubita mushiki wanjye kuri ngo nzongera gukubita mushiki wanjye kuri zira namukubise hehe cyangwa ndura mukubita mba ntaramwishye hanyuma ramatama y'umutuko yaravukanye ngo hanyuma ramatama y'umutuko yaravukanye ubwo nizaza akashumba tureboshe bo n'inzobe dahanda bagayitotobetse ariko hari igenza murunda runda
sinakubwiye ntuzamwigishaga abanye ibintu by'imidabango n'ivogonyo ariko muzi wajye wumvikana ubona umuryango wacu utagukunda mu mpagike hanyuma se umbyukira nta gukunda rurimo urukundo rutema kantu si nk'ubu uwoho si nk'unguje gukora iki ese kuba ryo rubonye abana bahereza abasaza ngo kuba ryo rubonye abana bahereza abasaza abana bahiza abasaza bahereza abasaza hakuno no amatwi amaze no gupfa gatabwa buzwa n'iki gupfa siko ncaje muri acari batani mwe mucumba bagera mu bwirikije ubwo ndabizura bushogoshoye si bo waruzi ko turiyo wakirambura wakoriki uzongera kubita mushiki wanjye ntabwo nzongera nzahita nzambahana mbaza utaho ubwo uzamwica ryari ngo nimukubita uzaza kuba hano uri umukozi se ukunera ubwoba uri umwana wanjye se nyine uri kunera ubwoba narakubwiye ngo uru rugo ndakurambe uzamwica ryari ngo ntabwo wacu tugira ntamubyagiza se kwari uko ari igifungo mbaga ndi gutinya wagize si na ubaye bijiyobija uwo mushiki wakaba ari umugore wawe mwamara na kabiri aha data nkubeshe se nzitwazo ngo izo ni nzitwazo na magambo n'ubusinzi n'ibiro wirirwamo ntajya kureba mushiki wanjye ubwo niyemuje kuri gatirizwa dahe ubu ndabizuje izi saha dore kandi ko nubariranye igihe nabaga ntariyo ubuje igihe wari uzi ko ntariyo uzi ibikoresho bya muno muwe murabitondeka ubu nta kintu wari wabura guhitana ndi kubona nsa n'umuntu ushoboye ngo ndi kubona nsa n'umuntu ushoboye uyu uri umujura nkubeshe se cyo kuzamuza twara kwihangana amafoke agabaga ejo naragabaze hamaje kuva mane wambwa ngo gari kuja he tangiye kuvuga ko twibaza wambwira ko aka kanya amakara twaguze gageze hariya ni njye mbijyana kubimbwa ni njye mbijyana nimwe mutumaga ibintu mbibara ku murongo umushiki wango nde ngo muhozaga ku nkeke ngo ndi kubara ibiryo bibaga biri kubira igitiranye nutagabanyiwe hari umwana wanjye mubonaga nazanya shyira ibintu ku murongo w'umugabo ko ndabishyira ku murongo ko ndi mu rugo rwanjye ndi iwanyu ako kukwibutsa ko inshingano zawe ari kwita ku mugore wawe uje kuzinyibutsa si udufatanyije kuba ku rugo rwawe ugabanya kumukubita nicyo kintu cyanzanye ariko ndabiga nk'umugabo amukubita uramubyaye na ngo mubwira sohoka ze gutaha oke amukubita umunsi ku munsi nikize mugende akomeza si byo ko twakwihanga ntagira igikoresho cyanze mukura mu nto kijyaze ngo nta bikinigira iyo gihe kugenda nenge ugwa last word waje kumpirasiyo ngiye kuguhereza ijambo rya nyuma kuri mushiki wanjye rigenda rite ntuzongere kumukubita wabyumvise we huje kuntegeka mbaze ngiye kwa rwabo uje kunyigisha ko nkwe kwi kambanze naje kuvugane maze kuri umva soka kakana tenda soka ngiye pira mu ruko soka ngiye muzaga muje kubetererezwa ngo nukuza kureba za bashiki wacu soka tenda hambara kera pe ranyumvira ra Rwandi bamikize. Rwandi biki. Abaye iki? Nubwo gusiga mutsorana. Nubwo kuri kontrol. Dumusa ziseye ntora mashashi. Ntwari bishingo muri ikaritsi. Ese byagenze bite nyine? Kuryo munsi ora gutya hano. Vumbwire cyiza. Sinzaga. Yusuf, fikane. Sinzaga rukana. Hahame bakwikira. Kuri kumutinya vuga cyane. Nubundi sinzaga rukavuga cyane. Vuga buru ukavugisha induru ibiri. Munsi ora nta n'umunani mu mpaye. Kuri Muna ni sani kwa kanyamba. Gombe bigenze gute? Vuga cyane isanzure. Ako swavuze mu rugo wowe. Uri gutinya nde? Turi kuganira turi babiri uri gushaka ko muzehe abyumva kubera iki? Bigenze bite? Kuno ye muzehe mu bazima mvaga kubita ita nsora kuri. Ako se nawe. Je ndi hano se? Ndaharara se? Muranunze njewe. Oya da uraharya se ntago harya pe. Hanyuma muranunze njewe. Ndi umuntu w'umugabo ngo mugenze ndeka. Kandi nitwavuze ko ugomba kugihorera. Nsora kuri. Genje kukuvugira bakanzura kuri umva mubwire niba udashaka divorce wowe ubwawe gumanga tukwibagirwa mu muryango turagukarabye sigara hano reka dukine deal reka nshakishwe ubu ugarukamo gukora iki nyine tugomeze dupange ngiye ntabishaka none ubu ngo umunane wanyu mu gumane imitungo yange ni muyigumane nese uranereranye nanjye uranereranye kuko uyu sari we muntu nari mfite ndi kubikuramo agasuzuguro ngo ibi ngibi nese uranatazanyicira hangano azana kwicada atakwicaza
oya werekiye bireke ndaza gushakisha uburyo uzabikora ariko niwe umuntu uzubuza n'uwo muntu nari mari nge nari mari yagiye kundi hasa ruko noneho nange mwisuzuguza musaza ntungi noki mu maso turi kureba nakuriye ahubwo bisureka turiye guterana amagambo ko yanze agiye kutunanira dukora iki dukora iki waretse tukamupangira nyine neza nta mugabo wansuzugura kuriye uzabaze ndigaburira ndi ako nayo ubuke ko ari iwe rero gabanya amacagaga niwe nibyo ikindi akarangiye we nyine menye ko ari iwe umenye ko ufite ikintu wakeneye ahubwo dukomeze tugipangire kuryo nsora kuriye ako gusa abantu bose bumva muri karitsi ya nase kugusora oya reka ngumbaze ngumbaze ina la wala kibano gena ngo nasubira manga bivuze akanya wo aka gapanga gusoba ni iyi hotel ku buryo wumva wahangayitse ni hotel iyi bureka dukomeze tumupangire ngende yaranja ndamuryoshya ryoshya ku buryo ejo uzagaruka ntari bi rambi 100,000 harya ni kiye kirakuvuye mama mvuye mu mupango wanyu burundu ubimenye mvuyemo nyinaga umugabo yansora kuri umugabo mugenzi wanje urikumva umupango kari wanje nawe se uranererana bigenda gusubira genda nimara gufata impapuro z'ubutaka namaze gufata buri kimwe cyose ntuzambire ngo nguheho ntago nzagaruka ntuzasututse akazi ntago nzagaruka ariko icyo nzi cyuko azakucutarabigeraho yusoye urabihakana urabihakana ngiye mugabo nsohore kuriya ankubita inkiya nyirukankana muri salo tuzenguruka meza ankubita ibirahure mbisimbuka n'agahitorosho ngewe Gendi ndi umwanda hano muri rugo. Ntagaciro mfite. Ejo uzaza tuvugane ngiye kugenda byose ndabicoca ku buryo nugaruka nta n'ikintu kimwe azakubwira. Toto, ntagiye kumwivuga. Niwe ntuzuguza uyu mugabo. Nongere mbikubwire. Nundi munsi ngenzo nyogaruka hano, uyu mugabo akanyakira gutya. Nzahita mwicira kakanya. Umva ndaganira nawe. Narabikubwiye si ninyegereza. Yusu ndaganira nawe byihurire basi. Ama mbaya mbaya. Yirukangana kuri angewe. Gendi umusazi. Kuko noneho wari amavuga. Ngiye mvuga amagambo makeya. Sinzi simbisubiramo. Urikumva? Kunyina umenye ko ari iwe. Vuga amagambo baze. Sigara ngo. Umva ngiye wagenda wareka. Ngiye kuvugana nawe ejo uzaze tuzapanga ariko. Kandi ubwo ningira icyo mbona uzavuga ngo wampaye. Usuze mama. Papa basi. Ndagukunda Yusu. I'm going to check. Ati mukarya chapati kandi aho kugira ngo murire chapati mwagurika cyo mugati mukarya mukayirangiza ariko gukina nawo mushotora ufatujita ngo chapati Eche gukita ngo chapati Nikagura je mukani ngire ngo gwa kandi sama Nje sina ngo chapati Shaso Mezutis Aya tunaro de ukani ya Zene Weiches. So. Weich. Ich gehe was bitte. So. Ich gehe kann ich was machen. Mir ist Chapati zusammen sehr sehr gut. Oh ja, Chapati ist Ufite ikibazo hano no kubwira nabi. Sasa bakunikibazo.
Nubwo kwa mama n'izi n'izo. Niki n'ubwo nawe utangiye ibintu nanga safi ibintu ngenda byangwa urabizi kuva na kera nanga ibintu byo kwiriza rwose. Eu amo que eu estou a dizer que está aí que é uma franga. Qual foi o nome da minha cidade? Não sei se foi. Não, tipo, eu tinha uma franga com o teu andes. Ninguém tinha um tempo com o nome. Ok, ok, ok. Eu disse antes que eu disse. Eu disse que eu não tinha. Ah, não dá nada. Eu disse que eu não tinha. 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 Ikibazo cyose ufite nagikemura ariko urabizi nta kibazo gihari njye ndakwizera you know niyo mpamvu I always come here ndahari I'm here mini ko hapa wana so ngira shimi na kibazo humura njye ndahari n'igi kibazo kabisa sibyo Tanya pun dia lupa. Ia hendak dia angkat terus. Wah, mungkin aku nak cuba jari. Hmm? Kamu nak pergi? Sudah. Oh, si buka. Si ni ambil. Gila bang. Because I don't give a fuck what you say.